abakirisitu bava n'imwe yezu kirisita akuzwe tugeze ku cyumweru tariki ya kabiri nyakanga bibiri na makumyabiri na gatatu ni icyumweru cya cumi na gatatu gisanzwe cy'umwaka wa liturujiya amasomo matagatifu liturujya y'iki cyumweru duteganyirije ayakurikira isomo rya mbere ni mu gitabo cya kabiri cy'abami umutwe wa kane umurongo wa munani kugeza ku wa cumi na rimwe n'umurongo wa cumi na kane kugeza ku murongo wa cumi na gatandatu a isomo ryo mu gitabo cya kabiri cy'abami umunsi umwe iri yanyuze ku murenge wa shunemu ahasanga umugore ukize, uwo mugore amwingingira kuzi we ngo afungure guhera ubwo iri shaya yahanyura akajyayo gufungura umugore abwira umugabo we ati: nzi ko uriya mugabo uhora azi iwacu ari umuntu w'imana none tumwubakire icyumba gito hejuru y'inzu yacu aho tumushyiriremo uburiri ameza intebe n'itara maze naza kudusura ajya acumbikamo umunsi umwe eresha agera aho iwabo bamujyana mu cyumba cyo hejuru aryamamo elishe umugaragu we gihazi ati twamukorere iki gihazi aramusubiza ati dore nta mwana agira kandi umugabo we arashaje elishe aramubwira ati muhamagare aramuhamagara umugore araza ahagarara mu muryango elishe aramubwira ati umwaka utaha nk'iki gihe uzaba uhagatiye umwana w'umuhungu iryo ni ijambo ry'imana zaburi idufasha kuzirikana isomo rya mbere ni zaburi ya mirongo inani n'icyenda mu dukubo mirongo inani n'umunani uhoraho tuzaririmba iteka ryose imubihe zawe nzaririmba iteka ryose mubese z’uhoraho kuva mu gisekuruza kujya mu kindi umuntu wanjye nzabamumarisha ubudahemuka bwawe kuko wavuze uti impuhwe zashyizweho ubuziraherezo ubudahemuka bwange bushinze umuze nijoro Hahirwa umuryango wamenyereye kugusingiza, ukagendera mu kizezi cy'uruhanga rwawe uhoraho umunsi bahimbazwa n'izina ryawe bagaterwa ishema n'ubutabera bwawe kuko ubatera inkunga y'ikirenga maze ugatuma twubura uruhanga uhoraho ni we ngaho twikingira kandi umwami wacu akomejwe na nyir'ubutagatifu wa wayisiraheli uhoraho tuzaririmba iteka ryose impube zawe isomo rya kabiri ni mu ibara uwa paul mutagatifu yandikiye abanyaroma umutwe wa gatandatu umurongo wa gatatu kugeza ku wa kane n'umurongo wa munani kugeza ku wa cumi na rimwe isomo ryo mu ibara mu itandatu paul ntumwa yandikiye abanyaroma bavandimwe ni muzi iseko twebwe twese ababatijwe muri christian ari mu rupfu rwe twabatirijwemo koko rero ku bwa batisimu twahambanywe nawe mu rupfu rwe kugira ngo uko christian yazuwe mu bapfuye n'ikuzo rya data bityo natwe tugendere mu bugingo bushya niba rero twarapfanye na Kristu, twemere ko none tuzabaho hamwe nawe tuzi ko Kristu yazutse mu bapfuye akaba atazongera gupfa ukundi urupfu rukaba rutakimufiteho ububasha kuko igihe apfuye yapfuye ku cyaha rimwe rizima na ho kuba ari ho abereyeho imana bityo namwe mumenye ubwanyu ko mwapfuye ku cyaha mukaba mubereyeho imana muri kirisitu y'ezu iryo ni ijambo ry'imana ivanjiri ni ivanjiri yanditswe na matayo umutwe wa cumi umurongo wa mirongo itatu na karindwi kugeza ku murongo wa mirongo ine na kabiri amagambo y'umwivange n'intagatifu ya yezu kirisitu uko yanditswe na matayo muri icyo gihe yezu abwira intumwa cumi n'ebyiri ati ukunda se cyangwa nyina kunduta ntakwiriye kuba uwanjye ukunda umuhungu cyangwa umukobwa we kunduta ntakwiriye kuba uwanjye udatwara umusaraba we ngo akurikire ntakwiriye kuba uwanjye uwihambira ku bugingo bwe azabubura naho uzahara ubugingo bwe ari nge agirira azabuhorana ubakiriye neza ni nge aba yakiriye n'unyakiriye aba yakiriye uwatumye uwakiriye neza umuhanuzi kuko ari umuhanuzi azahabwa ingororano y'umuhanuzi n'uwakiriye intungane neza kuko ari intungane azahabwa ingororano y'intungane uzaba yarahaye icyo kunywa umwe muri aba baciye bugufi naho rwaba uruho rw'amazi afutse kuko ari umwigishwa wanjye ndababwira ukuri ntazabura ingororano ye iyo ntivangire ntagatifu bavandimwe mu kuzirikana ijambo ry'imana rituruje ya kiliziya duteguriye kuri iki cyumweru reka nterurire ku ivanziri y'amatoyota tumaze kumva harimo ingingo ebyiri z'ingenzi iya mbere irebana n'ikintu gikomeye gisabwa ukwiriye kuba umwigishwa wa yezu kirisitu kwiyibagirwa urabisoma ukumva bikomeye ariko ingingo ya kabiri ikaza ihumuriza uwemeye kuba umwigishwa by'akarusho uwemeye kuba intumwa kuko ari umuntu ukwiriye kwakirwa no kubahwa n’abakunda imana matayo umwanditsi w'ivangiri tuzirikana none ayandika yagerageje kugabanya mu ngingo eshanu inyigisho za yezu ivangiri twumvise none iri mu gice cya kabiri abahanga biga bagasesengura bibiriya bavuga ko ari inyigisho ireba abahamagarirwa kuvuga ubutumwa mu rurimi rw'igifaransa umutwe wa cumi w'ivangiriya matayo bawita disiko misioneri ni inama zuzuye ubuhanga n'ubushishozi zireba mbere na mbere abahamagarirwa ubutumwa zikanareba abigishwa muri rusange kuko buri mwigishwa kubera batisimu yahawe abari intumwa twese dusezerana gukurikira yezu kirisitu no kumwamamaza mu gace ka mbere yo kuri iki cy'umweru yezu aravuga ukwiriye kuba umwigishwa we ukwiriye kumukurikira n'umukunda kurusha abandi bose umuntu ashobora gukunda mu buzima n'umukunda kurusha ababyeyi n'umukunda kurusha abana ni ukuvuga mu kuvuga aba bombi ababyeyi n'abana yezu avuze ba bandi bose umuntu ashobora kwizirikaho abo mu bihe byashize n'abo mu bihe bizaza arangije anavuga ko umuntu agomba kumukunda kurusha uko yikunda udatwara umusaraba we nkurikire ntakwiriye ku buwanjye kumukunda kumwizirikaho bigomba kuza mbere y'abandi bose mbere y'ibindi byose umuntu ashobora gukunda no kwizirikaho hari ikintu gikomeye yeza tubwiye muri iyi nyigisho ushishikajwe no kwirwanaho ahasiga ubuzima naho ye kubera kirisitu kubera urukundo amufitiye niba uri nk'ubuzima uku kuri gutandukanye n'imitekerereze isanzwe ya muntu ni ukuri gusaba guhinduka gusaba konvesiyo ni ukuri gusaba ubutwari no kuhaje mu bisanzwe kwemera no kumenya kwakira abandi ni umuco mwiza wacu twebwe abanyarwanda ni umuco twiyizeho kandi n'abandi batuziho mu mvugo y'ubu ni indangagaciro ikomeye y'ubunyarwanda turitonde tutazayamburwa n'ibigezweho cyangwa ngo tuyamburwe n'ubwoba buturuka ku bupagani n'urukundo ruke ni koko kwakira umuntu mu bihe turimo bisaba ubushishozi kurusha kera bisaba ubutwari ariko ibyo ntibivuga ko tugomba kubivaho ahubwo umukisitumya nyawe nawe agomba kwiyungura amayeri yo kubikora bijyanye n'igihe turimo niba turi abana b'ingoma koko abana b'isi ntibaka ubwenge ngo dutwarwe bwayo ngo imigenzereze yacu igengwe n'ubwoba buterwa n'ububi bushobora kugaragara mu bantu ibyo ni ukwakira muri rusange noneho by'umwihariko yezu aratubwira kwakira abandi tubitewe n'urukundo tumufitiye n'urukundo dufitiye abe bityo ya ndangagaciro y'ubunyarwanda tukayigira indangagaciro y'ubukirisitu koko iyo usomye ivangiri ya none wumva ukuntu igikorwa cyo kwamamaza ivangiri gishingiye ku kwakira yezu atubakiriye neza n'ibyo aba yakiriye n'unyakiriye aba yakiriye iwatumye irihame nibyo riduhuza na kirisite ubwe nibyo riduhuza n'intumwa aya magambo yavuzwe na yezu abwira intumwa ze cumi n'ebyiri ariko muri twe turabizi neza ntawibatirijwe na yezu ubwe dukomezwa ntawakomejwe na petero cyangwa Yohani cyangwa umwe muri ba cumi na babiri ariko nanone ni yezu ubwe rwose udukozeho ukuboko gukiza niyo heza ubwe rwose udukozaho ukuboko kwe gukiza mu masakaramentu niwe ushyikirana natwe tukanywana mu isakaramentu ry'ukarisitiya udukiza muri penitensiya gusigwa kw'abarwayi niwe uturamburaho ibiganza mu masakaramentu yose mu bepesikopi bacu n'abafasha babo ari bo bapadiri ntizandumwa cumi n'ebyiri tuba twakiriye maze uko amasekuru agenda asimburana nyagasani agakomeza kwigisha kuyobora no gutagatifuza imbaga ye kwakira abo bigisha bijyanye no kwakira uwo ari we wese tubitewe n'uburyo atugaragariza isura ya nyagasani tuzi ko kirisite yigaragaza cyane mu baciye bugufi kubitaho niyo byaba agakorwa gato cyane nko gutanga igikombe cy'amazi ni iby'agaciro gakomeye ubikora ntazabura ingororano gukunda umuntu kubera ko ari umunyakuri kubera ko akunda gusenga kubera ko ari imfura n'inyangamugayo kubera ko agira ubuntu n'ubumuntu kubera ko wamwitegereje ugasanga adakoreshwa kubera ko wamwitegereje ugasanga akoreshwa n'urukundo kurusha uko akoreshwa n'ubwikunde kubera ibyo ukabimwubahira ukabimukundira niyo wowe waba utabishobora ku rugero nk'urwe kubireba ukabibona kandi ukabikunda ntubyite muri ya mvugo imenyega ubwenge buke bwa padiri bwo kwa padiri bituma yezu agushyira mu cyiciro cy'abakwiriye igihembo cyagenewe abarangwa n'izo ngeso nziza mbonezamana ndamuneze abupfura nguwukunda umuhanuzi ngukunda umuhanuzi kubera ko ari umuhanuzi akwiriye igihembo cy'abahanuzi ukunda intungane kubera ubutungane ayibonyemo azahabwa igihembo cy'intungane kureba umuvandimwe maze wamubonamo ingeso nziza runaka ukabimukundira ni ikimenyetso kigaragaza ko nawe uri umukirisitu muzima kandi nawe imana iguteganyirije igihembo nkicyo igihembo nk'icy'abo bantu beza nubwo waba wizeho intege nkeya bakiriso bavandimwe aya magambo arahimbaje ninde atatera imbaraga ngo agire ishyaka ry'ibyiza ngo agire ishyaka rya kiliziya ngo akunde kandi afashe abigisha ngo akunde abepisikopi n'abasasiruduti n'abandi bayobozi ku nzego zitandukanye za kiliziya ibisimba bivuze ngo nisabere gukundwa kuko n'umusasaridoti ariko umukirisitu wa kiliziya gatolika yahagombye gukunda bihaye imana urukundo rukomeye kurusha ibyo abanegura niyo byaba bifite ishingiro muri iki kinyejana kunegura ab'imvugo ya giseseka yita abakozi b'imana bireze rimwe na rimwe bikabyara urwango ruteye ishobozi n'ubwoba tujye twibuka ko mbere na mbere ari abana b'imana niyo barangwa n'intege nkeya za kimuntu twibuke ko nta kibuza kirisitu kubakoreramo no kubakoresha bityo bitume tubasabira kurusha uko tubanenga mwese mbifurije icyumweru cyiza mwari kumwe na padiri jean croixroubenn nziyimana umusasarudoti wa Diyosezi ya nyundo ukorera ubutumwa muri Paruwasi ya muramba